Umugabo n'umugore batuye Imana imirambo ibiri. Amakuru dukesha ikinyamakuru The Choice Live avuga ko umugabo n'umugore bemeye gusiga abana ari imfubyi, baca imitwe yabo kugira ngo bayiture Imana yabo. Ubusanzwe mbere mu myaka ya kera, mbere ya Yezu, nibwo abantu batambaga ibitambo by'imitungo ku Mana kugira ngo ibababarire ibyaha byabo. Ku bakristo bizera ko nyuma y'uko Yesu atwitangiye nta muntu wari kuzongera gutamba ibitambo by'imitungo, kuko Yesu ari we wabaye igitambo cyacu. Si uko kandi abafite imyumvirire ndetse n'imyemerere itandukanye n'iya gikristo babyizera. Mu Buhinde umugabo n'umugore biciye umutwe kugira ngo bayitambemo ibitambo ku Mana. Hembai Makwana w'imyaka 38 n'umugore we Hanisaben w'imyaka 35 biciye imitwe bakoresheje uburyo bwa kera bakoreshaga bagiye kunyonga abakoze ibyaha, bagacibwa umutwe bagaramye. Ikinyamakuru The Choice Live kivuga ko ngo icyo cyuma bakoreshaga bakikurambikagaho, hanyuma bakamanura ikindi gityaye mu ijosi ku buryo byahitaga rikatika kirikata uwo mwanya. Ibi babikoreye Vichai muri Gujarati mu gihugu cy'Ubuhinde ku gicaniro cy'umuriro mu rwego rwo gutambira Imana yabo. Umuyobozi wungirije wa polisi ya Vinchia Indrajasthan Jadeja yavuze ko ibi byabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru. Mbere y'uko aba bombi biyahura kugira ngo bashimishe Imana yabo, babanje kwandika urwandiko basigiye abana babo babiri ndetse n'abavandimwe babo. Uru rwandiko rwasabaga abavandimwe babo kwita kuri abo bana babasigiye ndetse no kubatoza gusenga nk'uko ababyeyi babo babibakundishaga ndetse n'ababyeyi babo babikundaga. Ngayo nguko rero amakuru arimo kuvugwa mu gihugu cy'Ubuhinde, aho umugabo n'umugore bemeye kwitanga ndetse bakitangamo ibitambo ku Mana yabo kubw'ibyaha bari bakoze batashatse kugaragaza. Mu bigaragara hirya no hino bishobora kuba bikibaho, ahubwo ari uko abantu batamenya uko byagenze. Ngeri turatsinze wawe ndi hafi kujya nkugezaho, ndi tayari kujya nkugezaho amakuru nk'aya utasanga ahandi. Aya ni amakuru atariho ivumbi dukesha ikinyamakuru The Choice Live. Ndi turatsinze wawe, reka tugaruke.